Yesu ashimwe. Muraho neza, amahoro y'Imana bane namwe. Ndagarutse ngo tuganire ijambo ry'Imana. Mwaramutse amahoro, abarwaye, abafite ibibazo, mwese ndabakomeje. Uwiteka ababera umutabazi. Hari ababuze ababo, Uwiteka bihanganishe. Ndagarutse kugira ngo tuganire, mureke dusenge. Turagushimiye Uwiteka nyagora ku ngoma, tugushimiye kuri mu ruhande rwacu. Wavuze biremera, Mwami Imana wategetse birakomera. Ubwo twari mu ijoro turyamye, uduhaye kuramuka turi amahoro, izina ryawe niryamamare. Uyu munsi turagushimira ibyo wadukoreye, ndetse duciye bugufi ngo izina ryawe ryamamare. Twereza imitima kugira ngo tubashe kurira ku meza yawe. Twereza akanwa kugira ngo tuvuge dushize amanga. Twereza ibitekerezo kugira ngo umwuka wera akorere muri byo. Duhamagaye imbaraga z'Imana gukorana natwe. Duheje abadayimoni ku buzima bwacu. Twirukanye Satani n'imbaraga ze mu byacu. Duhamagaye Imana ubutatu bwera kugira ngo ibe mu ruhande rwacu. Nimbura ugaragare, izina ryawe ari ryo ryamamara. Umuntu wese wumva ijambo ryawe, ijambo ryawe rigira ubutware bwo guhindura imitima, ijambo ryawe rigira ubutware bwo gusubiza ibyifuzo, ijambo ryawe rigira ubutware bwo kugira ibintu risenya bigire n'ibyo byubaka. Urakoze kuri kumwe natwe. Shyigikira ijambo ryawe, mbura ugaragare. Tubisabye Imana dushima twizeye mu izina rya Yesu, amen. Yesu ashimwe. Nanone munyemere tuganire ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli, ni igice cya 37. Turasomamo imirongo mike tuganire. Ezekiyeli igice cya 37, turahera ku murongo wa 9, turasomamo imirongo mike tuganire. Umutwe w'amagambo avuga ngo iyerekwa ry'amagufa yumye. Murongo wa 9, maze arambwira ati hanurira umuyaga, uhanure mwana w'umuntu, maze ubwire umuyaga uti uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo uturuke mu birere bine wa mwuka we, uhuhe muri iyo mirambo kugira ngo ibeho. Nuko manura uko yantegetse, maze umwuka yinjiramo, nuko ibaho, ihagarara ku maguru yayo, yirema n'inteko nyinshi cyane. Maze arambwira ati mwana w'umuntu, ayo magufa nayo inzu ya Isirayeli yose, dore baravuga bati amagufa yacu arumye kandi ibyiringiro byacu biraheze, twaciwe burundu. Nuko rero hano rubabwira uti uku niko Umwami Uwiteka avuga ngo dore ngiye gukingura ibituro byanyu, mbibakuremo mwa bwoko bwanjye mwe, nzabagarura mu gihugu cya Isirayeli. Muzamenya yuko ndi Uwiteka igihe nzaba maze gukingura ibituro byanyu, nkabibakuramo mwa bwoko bwanjye mwe, kandi nzabashyiramo umwuka wanjye, mubone kubaho. Nzabashyira mu gihugu cyanyu bwite, mumenye yuko ari njye Uwiteka wabivuze kandi mbikomeje, niko Uwiteka avuga. Twakira ijambo ry'Imana. Iki gice ni igice kirekire kivuga ku bwoko bwa Isiraheli. Ubwoko bwa Isiraheli bwagiye bukora ibyaha bitandukanye, bugenda bucumura, ariko Imana igenda ibagarukaho, ibatuma abahanuzi. Nzanye ijambo rikomeye cyane, nzanye ijambo rivuga ngo Imana ize kuzura ibyapfuye kandi igaruye ibihe byiza muri wowe. Imana ije kuzura ibyapfuye kandi igaruye ibihe byiza muri wowe. Haleluya, haleluya, haleluya. Rero iri jambo riza kudufasha cyane gutekereza niba koko twemeranywa ko hari ibishobora kuba byarapfuye. Abisiraheli ni ubwoko Imana yakundaga. Imana yagiye bukora ibitangaza, ariko iza kubatuma abahanuzi baracumuye cyane, ibabwira yuko bazaba abanyage mu gihugu cy'abanyamahanga. Hanyuma barabisuzugura, barabigaya, ntibumvire ijwi ry'Imana. Ubuhanuzi buza kubasohoraho. Nibwo Imana yabagabizaga abakarudaya, bakaza bakabanyaga. Nebukadinezari akabanyaga, bakabajyana mu gihugu cy'i Babuloni, bakagenda bakababanyage, ndetse bakamara imyaka igera muri 70 bari mu buretwa, badafite Imana. Ibyiringiro byabo byarabuze. mbese ibyiringiro byabo byageze aho bishira, maze bakajya babona ibibacyurira gusa.
bakabona ababacyurira. Barababwiraga ngo nimuduhe ku ndirimbo z'i Siyoni, nimuturirimbire ku ndirimbo z'iwanyu, nimutubwire. Nabo bakavuga ngo twaririmbira gute indirimbo z'Imana yacu turi mu bunyage? Ni gute twaririmba turi mu bunyage? Kuko bari baracumuye. Imana ibahana mu maboko y'Abakaludaya, Imana ibahana mu maboko ya Nebukadinezari. Muri icyo gihe niho Imana yagiye ihagurutsa abahanuzi batandukanye, na Ezekiyeli abahanurira. Imana imusanga, imwereka iyerekwa rikomeye, imwereka ikibaya cyarimo amagufa ngo yari yumye ari menshi cyane, ariko aracyitegereza, yari ari mu iyerekwa. naho Imana irimo iramwereka ubwoko bwayo uburyo bwarangize. ni ukuvuga ngo bwarapfuye burinda kuba gupfa, bugeraho buba imirambo, babareka kuba imirambo bageraho baba amagufa. ni ukuvuga ngo n'umubiri waravuyeho. Imana itugirire neza. Imana imwereka ayo magufa, irangije iramubwira ngo ni wowe ngiye gukoresha kugira ngo aya magufa abeho. nawe ni wowe Imana igiye gukoresha kugira ngo ibyapfuye mu bantu Imana ibizure. nawe ni wowe Imana igiye gukoresha kugira ngo aya magufa abashe kuba mazima. nawe ni wowe Imana igiye gukoresha kugira ngo aba barwayi Imana ibakize ku bwawe. nawe ni wowe Imana igiye gukoresha kugira ngo abaguye mu byaha bongere bagaruke. ni wowe Imana igiye gukoresha kugira ngo uzure ibyapfuye. Imana ishimwe. Imana ibwira Ezekiyeli iramubwira ngo mwana w'umuntu, noneho ese aya magufa yakongera akabaho? arangiza avuga ati Imana ni wowe ubizi. Haleluya. Imana niyo ibizi. Imana niyo ibizi ko ubwo burwayi urwaye bwakira. Imana niyo ibizi ko ubwo bukene ufite bwarangira. Imana niyo ibizi. Haleluya. Ezekiyeli asubiza Imana neza, aravuga ngo Imana ni wowe ubizi. Haleluya. Menya gusubiza Imana. Imana niyo ibizi. Imana niyo ibizi ko abana bawe bahagaruka mu bwenge. Imana niyo ibizi ko ibyapfuye muri wowe byabanza byazuka. Imana niyo ibizi. Haleluya. Imana niyo ibizi. nizo ubuzima bwawe, nizo uko uzabaho, nizo uko uzashaka, nizo uko uzarya. Imana niyo ibizi. Haleluya. Haleluya. Ezekiyeli asubije Imana atyo. Imana yamubwira ngo noneho mwana w'umuntu, niyo ngiye gukoresha ugahanura. ngiye kugukoresha uhanure, kandi ubwo ugiye guhanura bwira umuyaga, ubwira umuyaga uva mu birere bine uzuhuhe. Haleluya. Imana ishimwe. iri jambo ryamfashije. Amina. Imana ishimwe. haramubwira ngo Imana yabashaga kubikora idakoresheje nde? Ezekiyeli. yabashaga kubwira umuyaga, kuko irabizi aho imiyaga ibitse, irazi aho ibintu byawe byose biri, ariko ishaka gukoresha umwana w'umuntu. Amen. Imana yagukiza itagombye kugutumaho umuntu. Imana yagira ibyo ikora itagombye kubikora, ariko irankoresha, nawe iragukoresha. nicyo gituma yaduhamagaye ngo tuvuge ubutumwa bwiza. ni ukugira ngo iducishemo ijambo ryayo, ikora imirimo ariyo icishijemo. ibwira Ezekiyeli ngo mwana w'umuntu, bwira imiyaga ihuhe kuri iyi mirambo. Ezekiyeli arahanura. Haleluya. ahanura kandi uko ategetswe. ahanurira umuyaga uraza ugera kuri ya mirambo ngo irahagarara irema. niko dusomye. Imana ishimwe. Imana ifata ya magufa, ahanura ya amagufa ajyaho inyama, amagufa amaze kujyaho inyama ajyaho imitsi, ibintu byose bisubirana uko byari bimeze. hanyuma ijambo ritubwira ngo agiye kubonabona iyo mirambo irahagaze, ariko yari imirambo ikeneye umwuka. Imana idufashe. Imana itugirire neza. birashoboka yuko utaranogoka, birashoboka ko bitaraba nabi, ariko aho ugeze wagarukiraho. birashoboka ko byarangiye, ariko hari ibyiringiro byo kubaho. birashoboka ko wataye ibyiringiro, birashoboka ko utakiyumvamo umwuka w'Imana, ariko ibyiringiro byagaruka. Imana yakongera ikazura ibyawe, Imana yakongera ikakurengera, Imana yakugarukaho kandi. Haleluya. garura ibyiringiro. Imana yacyagufitiye urukundo, Imana yacyagufitiye ijambo, Imana yacyagufitiye ibyiza, igufitiye uruhisho. icyo usabwa ni ukumvira. Imana ishimwe.
bantu mumeze nka Ezekiyeli. Imana irimo irababwira ngo nimuhanure, kandi muhanurire aya magufa kugira ngo abeho, muhanurire iyi mirambo kugira ngo ibeho, kuko abantu bakeneye ubuzima, abantu bakeneye guhembuka. Niyo Imana ishaka gukoresha, niyo Imana ishaka kuhanura, niyo Imana ishaka gukoresha. Mbese urayemerera? Imana itugirire neza. Hanyuma nkabwira abantu bafite ibyabo byapfuye ko hariho ibyiringiro. Imana ishimwe, uko yabikoresheje Ezekiyeli niko byabaye. Imana yagarutse ku bwoko bwayo bwa Isiraheli. Ijambo ry'Imana tubwira mu myaka 70 ishize Imana irabagarura baza kubaka Yerusalemu. Murabyibuka ba Nehemiya bazamuka baza kubaka, ngo baje kubaka bafite intwaro, hamwe bari bafite ijambo, handi bari bafite intwaro, barwana n'ababisha, ariko Imana irabatabara, Imana irabarengera. Baririmbiza amazamuka Zaburi 126, ngo twavaga ngo tuzuye Siyoni, ngo akanwa kacu kari kuzuye indirimbo, ngo twari twuzuye indirimbo, ngo twuzuye n'ibitwenge. Haleluya, haleluya. Imana nimara kutuzahura natwe tuzava muri ubwo bunyage, tuzava muri ako ubwo buretwa bwa Satani, turirimba. Haleluya, haleluya. Tuvuga imirimo y'Imana, tuvuga gukomera kw'Imana. Haracyari ibyiringiro, haracyari ibyiringiro. Imana ko yazura ibyapfuye, haracyariho ibyiringiro ko ari amadeni Imana yagushoboza ukayishyura. haracyariho ibyiringiro yuko ubu bukene ufite Imana yakugirira neza. Reka mbabwire, buri Imana yidutumaho igatanga ubuhanuzi bukakaye, yaba ubw'intambara n'iyindi, ibigira ngo abantu bapfukame basenga Imana. Iyo abantu basenze Imana itugarukaho, Imana ikazura ibyo byose ibona nk'ibipfuye, ibyo byose ibona nk'ibikomeye, ibasha kubihindura ibyoroshye. Niyo mpamvu mbahamagara ngo mwemere intege nke zanyu, twese dufatanye twemere intege nke zacu, twemerere umwuka w'Imana. Imana ikoresha ba Ezekiyeli, umuyaga wongere uduhuheho. Imana itugarurire ibihe byiza, Imana itugarurire ububyutse mu madini yacu, Imana itugarurire ububyutse mu ngo zacu, Imana itugarurireho umwuka wayo, yongere gushyiraho imitsi, yongere kuzuza umwuka wera. Imana z'Imana zongere zikore, imbaraga z'Imana zongere zigaragare. Haleluya, haracyariho ibyiringiro byo gukira, haracyariho ibyiringiro by'ubuzima. Ezekiyeli araguhanuriye. Haleluya, haleluya. Hari ba Ezekiyeli baracyariho, bari mu mwuka w'Imana. Imana irimubwira ngo nimuhanure kugira ngo ibyapfuye bikire. Nimuhanure, muhanurire igihugu cyacu, mugihanurire ubuzima, ibyapfuye bibe bizima. Imana ishimwe. Nimuhanure, abantu bongere biyegeranye, ibyapfuye byongere byegeranye, abantu babe bazima. Ababaye abasambanyi bakire mu izina rya Yesu, ababaye abarozi bakizwa mu izina rya Yesu, ababaye abagambanyi bakire mu izina rya Yesu, ababaye abasinzi banaziraramo bakazibyukiramo bakizwa mu izina rya Yesu. Turabahanuriye ngo nimwongere mubeho, nimubeho. Umwuka w'Imana gusange, umwuka w'Imana agira ibyo ahindura, umwuka w'Imana agira ibyo azura. Ibyo byose byakunaniye gutsindika, Uwiteka aguha imbaraga zo kubitsinda. Vugira utamena, vugira utamena. Ndumva ndi mu ijambo kandi ndumva nezerewe. Imana ishimwe. Reka Imana ikoreshe Ezekiyeli ku buzima bwawe, azaguhanurire kandi aguhanurire ibyo yaguhanuriye bisohore mu izina rya Yesu. Mbese urabyizeye? Wizeye yuko ibyo byapfuye byongera bikabaho? Wizeye yuko Imana yongera ikagusubizamo umwuka wayo? Wizeye ko umugisha w'Imana Imana yakwiteguriye wawakira? Niba ubyizeye bikubera uko wizeye. Dusenga Imana. Imana ishimwe. Ndumva nifuza ko kubwira ijambo umuntu wese afashwa nabyo kandi akanezererwa Imana. Niba ugiye guhagarara mu ruhande rwa Ezekiyeli ugahanura, ruhagararemo, Imana igushoboza. Niba uhagaze mu ruhande rw'Abisirayeli baguye, Imana ikabagarura ibyiringiro, nabwo Imana yongera ikugaruke. Uruhande rwose uhagazemo ibyiringiro birahari. Twakire neza ijambo ry'Imana. Dusenge. Uwiteka ndagushimiye, ndagushimiye ko ibyo abana b'abantu babona ko byarangiye, wowe ni itangiriro ryo kuzura ibintu byawe, ibintu byacu ni wowe waritangiye. Ndagushimira yuko abantu babonaga ko Mwami Imana ubuzima bw'Abisirayeli
burangiye, imyaka 70 mu bunyageri myinshi, ariko wabagarutseho urabagarura kandi bakoreye igitangaza. Turagushimiye ko n'ibyacu nubwo byaba bimaze igihe kirekire ufite imbaraga n'ubushobozi bwo kubihindura. Sengera ubu bwoko, sengera bumva ko hari ibyananiranye kugira ngo bishobore ku buzima bwabo. Sengera izi ndwara kugira ngo uzikize mu izina ryawe. Sengera ubumuga bwo mu mitima, ubumuga bw'ibyaha kugira ngo Uwiteka utange ubuzima. Abantu twamaze gupfa ariko uri Imana izura, ongera ushyire ubuzima muri twe, ongera usuke umwuka wera muri twe, ongera ugire ibyo uhindura. Abantu banteze amatwi ndabasengeye kugira ngo umuntu wese uko yizeye bimubere uko. Ijambo ryawe rigira ubushobozi, ijambo ryawe rigira ibyo rizura, ijambo ryawe rigira ibyo rihindura. Urakoze kubyumvise, urakoze kubidukoreye. Benshi bazagushima ko hari ibyo wazuye muri bo, ko hari ibyo washubije, ko washubije ibibazo abantu bafite, izina ryawe rikamamara. Turagutegereje mu gihugu cyacu, turagutegereje mu bihugu bidukikije, abari kutwumva bari hanze y'ibihugu. Ndasenze ngo ukuboko kwiza kw'Imana kubageraho, maze uzure ibyawe byapfuye. Urakoze kubikoze, turakubashye, dusenze dushima twizeye kubidukoreye mu izina rya Yesu, amen. Shalom shalom bakunzi ba Fortune, mujye kuri m.fortune hanyuma ukande kuri subscribe, ariko ujye ukandaho rimwe. Hari abantu bambwiye ngo bahora bakandaho, ukandeho rimwe hahita haza akazogera ugakandeho, hanyuma ujye uhita ubona ibyo byigisho, ibyo ijambo ry'Imana rigufasha, abaririmbyi mugubwe neza. Imana ibahe umugisha kandi ko mudushyigikira buri munsi. Imana ibahe umugisha.